Ndabashuhuje nk'ibisanzwe, nshuti za Berwa TV. Imana y'amahoro n'ishimwe yabarinze nanjye ikandinda, yakoze ibikomeye, yaturindiye mu mpande zitandukanye, ntihabwe icyubahiro mu isi no mu ijuru. Ndayishimye, ndayishimye ko yaturindiye mu bihugu bitandukanye, mu duce dutandukanye. Nta nkuru mbi numvishe ku nshuti zanjye za Berwa TV, nta nkuru mbi numvishe mu muryango wanjye, nta nkuru mbi twumvishe mu matwi yacu, nta gikuba cyacitse muri twe no mu bacu. Kandi nawe bitameze neza, abarwayi muhumure, Yesu ari ku ngoma, murakira. N'ubisanzwe rero ni kuri Berwa TV, tuje mu ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe, no mu mwanya wo gusenga no kwinginga Imana y'amahoro. Reka tubanze dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu, Mana ikomeye, Mana yo kubahwa no gupfukamirwa, mbere y'uko tuza imbere yawe duciye bugufi cyane, amaraso yawe tweza dutunganye, adukureho umugayo wose kugira ngo tuboneke imbere yawe tutariho urubanza. Njyewe ugiye kuvuga ijambo ryawe, ntaba ari njye, ahubwo wivugire muri njye, ndetse n'abagiye kuryumva be kuryumva nkabo, ahubwo baryumvire muri wowe. Duhaye karibu Umwuka Wera, Imana n'Umwana n'Umwuka Wera, aba ari byo byo kutuyobora, ijambo ryawe rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa. Mu izina rya Yesu Kirisito tubyambaje twizeye, amina. Reka dusome n'ubundi ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 20, muri Zaburi ya 23, n'ubundi ni umurongo wa mbere. Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena. Andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe. Amina. Iyi Zaburi ya 23, uyu murongo wa mbere uvuga ngo: "Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena." Haleluya! Iravuze ngo: "Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena." Uwiteka, Uwiteka, Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena. Niba Uwiteka ariwe wagize umwungeri wawe, niba Uwiteka ariwe wiringiye, niba Uwiteka ariwe byiringiro byawe, niba Uwiteka ariwe uhagaze wishingikirijeho, nkuzaniye ijambo rivuga ngo: "Humura." Kuko iyi Zaburi iratubwira, 23, iratubwira ngo: "Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena." Haleluya! Niba wumva Uwiteka ariwe mwungeri wawe, niba wumva Uwiteka ariwe byiringiro byawe, niba wumva Uwiteka ariwe utumbiriye, niba wumva Uwiteka ariwe uhanze amaso, udahanze amaso imbaraga zawe, udahanze amaso ubwenge bwawe, udahanze amaso akazi kawe, udahanze amaso umugabo wawe, udahanze amaso inshuti zawe, udahanze amaso ababyeyi bawe, udahanze amaso ikindi kintu na kimwe, udahanze amaso imitungo y'iwanyu, udahanze amaso ubwiza bwawe, udahanze amaso aho utuye, udahanze amaso icyo uri cyo, ukaba wiringiriye muri iyi Zaburi ivuga ngo: "Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena." Haleluya! Uyu ni Dawidi, iyi ni Dawidi. Dawidi yari umwami, ariko ibyiringiro bye ntabwo byari bishingiye kuba ari umwami. Oya, oya, ntabwo ibyiringiro bye byari bishingiye kuba Dawidi ari umwami. Ntabwo ibyiringiro bya Dawidi byari bishingiye ku cyubahiro cye. Ntabwo ibyiringiro bya Dawidi byari bishingiye ku cyo ari cyo. Ibyiringiro bye byari bishingiye ku Mana Data ishobora byose. Aravuga ngo: "Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi." Aleluya! Iri jambo "mu cyanya cy'ubwatsi bubisi" bishatse kuvuga iki? Akuryamisha ahatoshye. Ubwatsi bwumye buravunagurika, ubwatsi bwumye burashira bukarangira, ngo ariko we amuryamisha mu cyanya cy'ubwatsi butoshye. Bishatse kuvuga ngo aguhoza mu bihe byiza. Ibihe byahinduka ntabwo bikureba, ibihe byarangira ntabwo bikureba. Niba wishingikirije ko Uwiteka ari we mwungeri wawe, ntabwo uzakena, ntabwo uzakena. Intambara zaza, ibihe bizahinduka, amateka azahinduka, iminsi izahinduka. Ni ukuri ibihe biragenda bigahinduka, ariko Uwiteka niba ari we wishingikirijeho, nta kibazo na kimwe uzagira. Sorry. Twakomeje. Ngo anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyoboza inzira yo gukiranuka, anyoboza inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Hareruya, hareruya, hareruya. Anjyana iruhande rw'amazi adasuma. Hareruya. Bivuze ngo agushyira ahantu, akwicaza mu mahoro, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, agutuza mu mahoro, agutuza mu munezero, agutuza mu byishimo. Birashoboka ko waba uri ahantu ariko ibibazo byarakurenze, hari ibikubangamiye, hari ibibomborekana. Bivuze ngo mu yandi magambo, aya mazi adasuma ni umunezero uba uri muri wowe, ni ibyishimo biba biri muri wowe, ni amahoro aba ari muri wowe. Birashoboka yuko waba wizeye Umwami Yesu ariko nta mahoro ufite. Birashoboka yuko waba ukomeye ariko nta mahoro ufite. Ariko Uwiteka waravuze, Dawidi yaravuze ngo anjyana iruhande rw'amazi adasuma, anshyira mu bintu bitangora, anshyira mu mwanya wo kwizera, anshyira mu mwanya wo gukiranuka, anshyira mu yandi magambo mu mbaraga ze. Umbabarire wizere iri jambo, nawe uvuge ngo uyu mwanya, iri jambo ryavugaga na Dawidi, ariko uyu mwanya ndaza mvuga ngo nanjye mama Berwa. Haleluya, nanjye mama Berwa. Uwiteka niwe mungeri wanjye, sinzakena. Haleluya, haleluya. Uwiteka niwe mungeri wanjye, Uwiteka niwe mungeri wanjye. Nanjye mbisubiramo, nawe wisubiramo ubyizere, uvuge ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ngo anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asendereza amahoro, ibimbangamira n'ibimbuza amahoro, ibinsakuriza n'ibimbomborikana, abyigizayo akantuza mu mahoro ye. Niyo byaza ariko waranterura akantereka mu mahoro ye, nkabireba ko birimo bibomboreka, nkabireba ko amazi asuma, ariko we nganshyira ahantu hari amazi adasuma. Umva ijambo ryiza cyane nakunze: ngasubiza intege mu bugingo bwanjye. Hareruya, ngasubiza intege mu bugingo bwanjye. Birashoboka yuko wari ucitse intege, birashoboka yuko ibyaha byari bikunaniye kubyirinda, birashoboka yuko ibihe byari bigutenemuye, birashoboka yuko iminsi yari igutenemuye, birashoboka yuko ubushomeri bwari bugutenemuye, birashoboka yuko ubupfubyi bwari bugutenemuye, birashoboka yuko uburwayi bwari bugutenemuye, birashoboka yuko iminsi umaze uri ku musozi wo kutabyara wari ugutenemuye, birashoboka ko iminsi yo kudashaka ari gutenemuye. Ariko umva ijambo Uwiteka akuzaniye, wumva ijambo rikomeye cyane, hama mu byiringiro no mu byizerwa. Aravuze ngo asubiza intege mu bugingo bwanjye. Imana nikugarura intege mu bugingo bwawe, niwongere wumve Imana muri wowe, niwongere wakire imbaraga muri wowe, niwongere wakire ubutabazi muri wowe, niwongere wakire ubutsinzi muri wowe, niwongere wakire kugirirwa neza n'Imana muri wowe. Imana isumba byose, Imana twabonye. Reka twumve hasi, aravuga ngo anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Haleluya, anyobora inzira yo gukiranuka. Uwiteka, ikintu ikidufasha mu buzima ni amasengesho, tugasenga ku manywa na nijoro, tukamwinginga. We ntabwo wabasha kwimenyera ikibi n'icyiza, oya, Mwuka Wera niwe wururuka akatwereka ikibi n'icyiza. Wowe hari ibyo utabasha kwitandukanyiriza, we hari ibyo utabasha kwitsindishiriza wowe, ariko imbaraga z'amasengesho, imbaraga zo gusenga, imbaraga zo kwinginga, imbaraga zo kubana n'Imana Data nizo atuyoboza, ngatuyoboza, atuyoboza, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndanyoboza inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye, ku bw'izina rye, ku bw'izina rye. Atari Uwiteka wowe wayoba, atari Uwiteka wowe ntacyo wakwifashisha. Pawulo abivuga neza, aravuga ngo mfashwa na Kristo mu imbaraga. Arongera aravuga ngo njya ngambirira gukora ibyiza ariko ibibi bikananga imbere. Ariko yongera iryo jambo aravuga ngo mfashwa na Kristo umpa imbaraga. Akira imbaraga ziturutse kuri Kristo, fata imbaraga ziturutse kuri Kristo, imbaraga zituruka mu gusenga, imbaraga zituruka mu kwinginga, imbaraga zituruka mu guhamagara. Ongera winjire mu bihe byo gusenga, kuko nta handi hantu wakura imbaraga. Uko usenga kenshi niko imbaraga ziza, uko usenga kenshi niko utsinda ibyaha, uko usenga kenshi niko ubona Imana Data, uko usenga kenshi niko ubona ubutabazi, uko usenga kenshi kandi ukanizera niko Mwuka Wera kumanukira. Rero nakubwira ngo hambara imbaraga zo gusenga. Ngo umuhanga yaravuze, baramubajije ngo niki gituma utsinda, niki kigutsindishiriza? Arababwira ngo ntabwo ndabona iminota 30 yo gusenga mu buzima, ngo ariko sindamara n'iminota 15 ntarasenga. Birashoboka ko wakwibwira ngo ibyo uvuga mu mawe ntubizi. Ngira akazi 100%. Nibyo, akazi ni keza, na Pawulo yarakoraga akazi kandi akanakora umurimo w'Imana. Nawe nagusaba ngo niba uri mu kazi, icyo ukora ugikora usenga. Niba uri ku mashini idoda, unyonga imashini usenga. Niba uri muri biro, wandika usenga. Niba uri mu gucuruza, udaha umuceri usenga. Niba utwaye imodoka, ujya kuri volant usenga, kuko yabivuze neza, yabivuze neza. Uko amasengesho aba menshi niko imbaraga ziza. Uko wari ugiye gutsindwa, kuko ijambo ry'Imana tuvuga ngo turinde imitima yacu kurusha ibindi byose. Reka twumve ijambo hasi: "Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe." Naho nanyura mu gikombe cy'igicucucucu cy'urupfu, naho wanyura mu bikomeye, naho wabona byanze, naho wabona ubuzima buhagaze, naho wabona ku kazi bihagaze, naho wabona byanze rwose, naho wabona birangiye rwose, nakubwira ngo iringire Uwiteka, nakubwira ngo izere Uwiteka, nakubwira ngo iringire Imana Data ishobora byose. Naho wabona urwaye uburwayi bwo gupfa, upfa kuva mu mubiri, upfire mu Mwami. Naho wabona ikibazo gikomeye, upfire mu Mwami, kuko ijambo riratubwiye ngo iri jambo naho wanyura mu gicucucucu cy'urupfu, uba wiringiye Imana kandi Imana yawe iba bugufi. Ntuzane ijambo ngo komera ku Mana Data ishobora byose, iringira Imana ishobora byose. Naho wanyura mu gicucucucu cy'urupfu, ntabwo ajya kureka. Naho wagera mu burwayi bukomeye, burya mama uri kumwe. Naho wabona akazi gahagaze, burya mama uri kumwe. Naho wabona intambara ari nyinshi, burya muba muri kumwe. Ni ukuri, Uwiteka mama muri kumwe, ntashobora kukureka, ntashobora kuguhana. Kandi twamenye ijambo ryiza cyane, turavuga ngo dukomange tuzakingurirwa, dusabe tuzahabwa. Ni ukuri, Uwiteka ntabwo ashobora kukureka kandi Uwiteka ntashobora kuguhana. Kandi ijambo ry'Imana rikatubwira ngo abakiranutsi imfatiro zisenyutse bakora iki? Nta kindi, wasenga. Iyo ubonye byanze, senga, kandi si urindire ko byanga, uture mu masengesho, ube mu masengesho, ugendere mu masengesho, urebere mu masengesho, uvugire mu masengesho, ukorere mu masengesho, wibere mu masengesho. Ku mugani wa muririmbyi ngo wibere mu mwuka. Haleluya, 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 haleluya. Ngo anunganyiriza ameza mu maso y'abanzi banjye. Birashoboka ko abantu baba biteguye ko ugiye gukorwa n'isoni kuko akazi kahagaze. Birashoboka ko abantu baba biteguye ko ugiye gukorwa n'isoni kuko ibintu byagenze nabi. Birashoboka ko abantu baba biteguye ko ugiye gukorwa n'isoni, ariko bakabona urariye, bakabona uranyweye, bakabona urambaye, bakabona ubuzima burahindutse, kuko wicaye muri iri jambo Uwiteka yavuze ngo "Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena." Nawe wicara uvuga ngo "Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena." Ni ukuri, nuhanga amaso Uwiteka, nta kibazo na kimwe uzagira. Ntabwo akoze isoni, ntabwo akoze isoni, ntabwo yirengagiza intore zayo ze zimutakira ku manywa na nijoro. Ahubwo aratureka ibyo twari duhanze amaso byose bikabanza bikarangira. Nitwe twitinza, nitwe twidindiza, tugahanga amaso abafamiliye, tugahanga amaso akazi, tugahanga amaso ibindi bidafite umumaro. Ariko nuhanga amaso nk'uko uyu Dawidi yabivuze, ntiwite ku cyubahiro cyawe, ntiwite ku bukomere bwawe, "Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena." Nutura muri iri jambo ukavuga uti "Uwiteka niwe mwungeri wanjye, niwe mpanze amaso, niwe ntumbiriye," nje kukubwira ijambo ryiza ko nta kaga kazakubaho mama, nje kukubwira ijambo ryiza ko nta kaga kazakubaho papa, nje kukubwira ijambo ryiza ko Uwiteka azakubera inkomezi muri byose. Murakoze, murakarama, ndabakunda. Mana, mu izina rya Yesu Kirisito, Imana ikomeye, Imana yo kubahwa, Imana yo gupfukamirwa, Imana yo kwizerwa, twizeye ibidafite umumaro, twiringira ibidafite umumaro, ariko tukimara kumvira ijambo tubirambitse hasi. Ni wowe dutumbiriye, ni wowe twiringiye. Unyemerere udutuze muri iri jambo, uturinde guseba no gukorwa n'isoni, kuko turahebye byose, turabyirukanye byo. Ibyo twiringiye twasanze nta mumaro, byadukojeje isoni kenshi, ariko uyu mwanya duhisemo kugukurikira. Buri muntu wese wumvise ijambo ahisemo kugukurikira, umukomereze amaboko kandi umwerekeshe ineza yawe, umwubake yubakike, umukomeze kandi akomere. Mu izina rya Yesu tubyambaje twizeye, amin. Shalom, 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 shalom. Ndabakunda. Mwari muri kumwe na Mama Birwa TV. Niba unyuzwe n'iri jambo, nagusaba ngo ukore subscribe, share na comment. Unyuzwe, ntubikore nk'umuhango. Tuzajya tubana mu ijambo ry'Imana buri munsi. Uwiteka abaha umugisha, ndabakunda.